Ntiringanziza nishima Nyarushima. Murakoze. Icyo navuga kuri uyu munsi hari byinshi, ariko icya mbere navuga ni ukubashimira mwese uko muteraniye aha ngaha. Ndabizi uyu munsi habaye ibirori byinshi hirya no hino, ariko kuba mwahisemo kugumana natwe amasaha angana atya, rwose ndabashimiye, mu bwiza amashyi. Ubwo kandi Nyagasani Imana yacu abibahera umugisha, akomeze imbaraga, intambwe zanyu, ntimugasubire inyuma. Uyu munsi rero wabaye impurirane y'ibyiza nk'uko ababanje babivuze. Hari abana nyine bahawe amasakaramentu atandukanye, hari uwabatijwe, ariko hari n'abahawe ukarisitiya ya mbere. Bose ni abana bacu. By'umwihariko jyewe hari uwo nahagarariye ari hano imbere, ni umugeni nyine ugaragara, buri wese yamwibwira. Ubwo icyo namubwira ni ugukomeza intambwe, nta gusubira inyuma, kandi akajya akurikira iteka ijambo rya buri munsi duhawe. Riba rifite icyo ritwigisha, riba rifite aho rishaka kutuganisha, cyane iyo ari ijambo riturutse ku Mana. Kuko andi yo ayo tuvuga twebwe iruhande hari igihe ashobora kuyobya benshi, ariko iyo ari ijambo riturutse ku Mana, burya aba ari iryo kutuyobora no kuturera neza. Kubera ko bakiri abana bato rero, ubu ngubu igihari ni ukubashakira nyine amakaye n'amakaramu, bagakomeza umuhigo kugira ngo nibamara kwigira hejuru bazabe baratyaye, bashobora noneho nabo gutanga inyigisho no guhagararira abandi. Ni muri urwo rwego rero abana bose nagerageje kubasaranganya nyine duke nari mfite, nako ubwo ni twinshi kuko hari ababa batanatubonye natwo. Nuko tutajya tunyurwa, ariko rero ubwo nyine uko nabashije kubasaranganya, ubwo ndagira ngo mpere kuri Bakita, kuko niwe nahagarariye. Dushimire ko yize kandi agatsinda. Burya nta shyano nta n'icyago nko kwiga ugatsinda. Ubu iyo batsindwa ntabwo uyu munsi twari kuba turi hano. Ukomeze urugendo. Hanyuma ngakurikiza Amata, nawe bariganye na Bakita, bahoraga badiha nyine ngo bajya ku Murindi. Babibabwiye, kuva hano ujya ku Murindi ntabwo ari hafi cyane, cyangwa se rimwe na rimwe bakazamuka bakajya kuri santarare. Byose muri iyi minsi bwo bageraga n'Indera, ntabwo ari icyoroshye. Ubwo twabashimira ko babaye intwari, batacitse intege, bakomereza. Kazungu. Aha. Tware uramusize. Kazungu. Ni Kazungu nawe nyine buriya iyo ashaka yari kubyanga no kubatizwa. Kabisa. Kuko yari atangiye kwanga amazi akonje bamukozagaho, buriya yashoboraga no kubyanga neza neza, ariko turashima Imana ko ugeze aho nyine akabyemera, nuko umuhango ukagenda neza. Ubu nawe nyine harimo amakaye n'amakaramu. Igihe nikigera azayakoreshe icyo agomba kuyakoresha. Sibyo? Yamwibuka. Masaba. Ubwo rero.